Ibyiruka rya Mahero. Uyu mwana nabyiruye namureze mukunze, yabyirukanye ubwenge buvanze mu bwana, nkanibaza cyane uko azaba bitinze, agakora nabaho yatubya kono ngakurikiza abandi, akabaka iby'iwabo akabyita iby'iwacu. Nabyumva ngahinda ni ntabwo mbishaka, ubusambo si bwiza ubukunze atabeshya aba yigira nabi. Aho amariye gusoreka ingeso ye ntiyacika, umunsi umwe ndamubwira ntisubiza iby'abandi, ujye utwara icyo uhawe cyo wimwe ugitinya. Uwo mwana uko ateye biteye agahinda, aho yaroye neza uko akwiye kugenza, ati ndanze kugenda ngo ntange ibyo ntunze. Iyo utwaye iby'abandi bakuzi bakurora, ntibaze barwana ngo biha agaciro mu maso y'abandi, aragenda akayora akabita abatinyi, akagwiza iby'iwanyu. Ubwo aranga arahana nkagira ngo arashyenga, naho aravuga akomeje, ati ndumva nahaze guteshwa ibyo nshima ngo nkunde ibyo ushaka. Ubu nshobora kugenda ngashaka aho ndara, ejo nkiga abahande, ejo bundi ngakomeza nkagera iyo utakibona. Kugira ngo nguhunge amahane ni menshi. Ubwo mbonye icyo cyago gikomeje imigambi yo kwigira icyohe, ndakomeza ndatota ngo none aratinya ze kumva igikwiye. Nibyo wigira byose ndarura nkazenga, nakwitaga umwana uyu uteye gitwari, agaturana neza n'abitwa ababyeyi. Ubwo utangiye kwanga uwakureza akagukuza, wamurora mu maso inyeri zikavumera, yaba yicaye hasi ati intebe nayireke nyishingeho nanjye, yaba agize ati jya kurora amatungo mu rwuri, ugatangira kwigira icyatwa ugafunga, yakubwira ati cyono jya kuzana utuzi, ugafuhuka rwana ukica igiti n'isazi. Ubwo utangiye kwanga amategeko nguhaye, ubusore bwapfuye, ubaye rubebe nkwisi icyo ntazi icyo ushaka kimashe. Ubwo ngubwo arazenga arababara ndabibona, arafunga ntiyakoma, bagize bati yewe ijambo riragatabwa, bamuhamagaye aranga, bagabuye ntiyarya bashashe ntiyaryama. Ubwo nyina kande bagatinya guhinda kiruza umuhungu mu maso ya twembi, yakebuka ngasanga mu maso ye yombi higanje agahinda, amagambo ajya kuvuga gasanga mugoye. Ubwo abana batoya basanzwe basakuza barwana bagabuza, bakandora bose, nakebuka umwe muri bagahumbya bukeya. Umwe yavuga ijambo abandi bakamureba igisubizo bashimye, ugasanga gituje kitarimo amashyenga yatuza asanzwe mu bana. Ngeze aho nicyo mwana ahamagara Mahero, azambwira icyo ashaka. Mahero ati ndaje nkubwira icyo mashe, azatera ibitambwe ntiwanza rubaye. Ati kera nkivuka ntaramenya ubwenge, nari inka mu zindi, wahirika ngatemba, waterura nkabyuka, washaka ko ndyama ugahirikira ku buriri, ibitotsi nkayora Mahero agahwikwa. Naba nakoze icyo wanga ugaterura ugahonda amahane ari ntayo, sinibaze nabusa uko nkwiye kugenza. Aho nciriye akenge ndakomeza ndakureka, nakosa gatowe bw'inkuba zigakubita, utimbyiruye icyo ntazi. Nkakureka ugakomeza guhata ibicumuro wakoze uko ashoboye kugira ngo akuneze, umujinya waba ukomeje ugaterura ugahonda, wananirwa gutuza utigenda ndakuretse. Ibyo ngibyo nabirora nta ngufu zanjye, mba nshatse agahamba nkareba aho njya hasumbye ahangaha. Ubu ngubu ndareba ngasanga ibyo ngirira bikwiye guhosha. Ubwo wanyimye imbabazi ngo nanjye nduhuke ibyo kwitwa ikirumbo no kwicara mpondwa, ndakungura inama igusumbira izindi. Amahane ave mu rugo, uruhuke kurwana, nduhuke guhondwa. Cyo nshakira impamba gatukuru gatoya ngaterere ku mutwe, mfata agakoni kanjye, njye guhaka aho nshaka ahangaha amacuka ibicumuro nkugirira uruhuke kubibona, gutura imahanga bizankiza byinshi. Bizampa guhunga amahane y'u Rwanda, aho bambura umuntu ababyaye bamurora, agakubitwa umunani ngo ikahwera rumbye, ngo cyangwa ngo umuzungu yaraye rusake. Ibi bakuwa nkubise n'amarira naharize ntibyatuma nturaho ndeba umuhashyi waminuye imbata, uwo ninzigo kuri jye. Amahane yo mu rugo, amahiri y'ibisonga, ibyo byose bikoranye ntibyatuma ngoheka ndashaka kugenda. Ubwo ngubwo ndayoberwa ngo mburi icyo musubiza, ntigenda uruhuke nzaba nkubwire cyo nkeka kuri ibyo. Ati ngiye kuryama ndazinduka nkwibutsa impamvu nakwatse. Aragenda araryama nanjye ngana ku bwanjye, iryo joro sinagoheka ndara mbunze imitima, ngashaka igisubizo nza kubwira uwo mwana ngasanga kigoye. Namwita igicucu, sinigeze nterura ngo nshinga ibitariho, navugaga ibisanzwe. Ubu ngubu ninanga akagenda imahanga nkamwogeza cyane ngakunda ngumiraho, ndareba ngasanga mba mwishe burundu, akagira ngo ni mwiza kazapfa kigenza uko yamya bishinga. Ngifinda uko nkwiye kugenza ibyo ngibyo, Mahero aba yaje, ati ndabona bukeye ndakwibutsa ibyo naraye nkubwiye.
Mahero kubizi ngo ukunda bikabije urarwana ujya hehe? Iyo utuje ugakunda ugaturana neza n'abitwa ababyeyi. Wabaye ukivuka inka yanjye yari imwe irakundira gurura. Urakamirwa urabyibuha ntiwigeze usumbwa n'abinikije ijana. Mahero iyo umbereye umwana uko nshakaho kunyaka ijambo. Amapfa ageze mu gihugu nkurwanaho cyane umuruho sinawumva, ngahaha ubutitsa ngakabiri gatohe utazabura uzingo nk'uwabuza abamurera. Mahero iyo umpaye agahenge gatoya nkakungura inama. Nateye n'ishyamba ngo nugimbuka washatse gushinga urugo kwizihiye utazabura imbariro ukabura imiganda. Mahero iyo utuje ugakurikiza neza utunama nkugira. Imishike yaracitse amafuna ararundwa, ubwo mpinga ibijumba rubanda bakunda kubyita ubukungu. Mba ngira ngo utazimwa umukobwa wa naka bagira ngo urashone, ubukungu si bwinshi. Mahero iyo umfashije tukiha agaciro mu maso y'imuhana. Ubingano nararunze ibigega biratemba, ubwo ngira ngo abatindi batagira amasambu bagura ibyo mahaye, nge ngwiza amanoti nge nkwambika neza. Mahero iyo umbwiye amagambo nduhuraho kunca umugongo. Nateye urutoki ngo niba zitetse ujye utora agahihi agahogo kabobere. Ubu inyuma y'igikari ibitoki ni byinshi bitembana inkingi. Ubu intabo zirarunze ibibindi biroga. Mahero iyo ugumye aha nkabona agakazana aho kwicwa n'irungu wagiye Bugande. Natungo natinye ngo mare y'ubukungu utazaba umutindi. Ihene buni nyamwinshi ziteretse amapfizi ruhaya na sacyanwa. Mahero iyo umfashije tukorora neza amatungo tubyiruye. Kebukurora amasake yirirwa avuna samwe mu muvumo hariya. Inkoko kazi ni nyinshi zigana n'indayi. Uzikunda zihuje indirimbo z'urwunge, ziteteza zitaha zihamagara izazo zitoye gahunda zisanga amaruka. Mahero iyo urebye ibyo ntunze ugatuza aho kunta mu marira. Uti ngaho mpamba ngucike njye handi ducane dutane. Mahero iyo unyoheje gukora mu ntagara nkikora mu nda aho kwanga icyo mbyaye. Ahuruza abana bakureba kujisho bakabura icyo bavuga kubera mukuru wabo bacitse bamurora. Iri tuza rikabije rikubajije icyo wabuze asubiza utabeshya. Itegereza umubyeyi wavunitse agutwite, wavuka akakonsa agahinga guhetse akavoma guhetse agatashya guhetse, umurinda agahinda ko kubura icyo abyaye ngaririre mu myotsi. Mahero arasohoka asa n'ubuze ijambo. Akomeza imbere ajya ku irembo, akebuka hepfo abona urutoki. Ubwo arakeberanya mu gikari abona imizinga ivuza ubuhuha, ntiyahagarara ngo zitamwumva zikamucengezamo imbori. Akebura intambwe ajya mu ikahwa, ubwo agasusuruko karababiriye ndetse akazuba karamukubise, agumya kubunga agana agacucu. Muri iyo kahwa y'isaso nyinshi hakabamo igiti gikuze neza cyarakabije kirizihirwa. Ururabo ruraguhaga ibitumbwe bijya guhisha ntibyasigana, maze uwo mwana akibona bwangu yika bugufa hino umugongo, ashyika munsi ahamara umwanya, amaso yombi arayagihanga, umutima utekereza ibyo hirya. Ibyo namubwiye bigumya kuza, si ibihingwa si amatungo. Ubwo ariko atameze neza, imitima igakomeza kujya inama. Ibyo guti iwabo ngo ajye Bugande yari yabyirukanye agisohoka maze kumwumvisha igikwiye. Icyamuvunaga ubwo kwari ukuntu aza kumbwira uko yigaruye. Ava mu ikahwa arinanura, acuma gatoya ananirwa igenda. Arahagarara aratekereza, akazinga umunyagashima mu mutwe. Ngo byendeho akanya ati ndimbwa bikabije. Arakabuza ati ngiye kubwira uwambyaye ko kwigira icyohe bikwiriye udutaringe. Ngo ngane ku irembo duhura mva mu rugo. Dukubitanya amaso aratinya arahumbya, aho yavuze ikintu yashakaga ko menya ajya kwicara mu nzu nge nkomeza urugendo. Najyaga mu gacyamu kugira ngo nduhuke agahinda yanteye, nganira n'abantu batazi ibyo turimo. Aho yagumye mu nzu ngo ahamane n'abandi, akeberanya mu cyanzu yihina mu gikara akura agatebo, ajya mu nkikaho arasoroma aragwiza agatebo arakanaga. Ngo ngaruke nje kurora uko byaje kugenda, duhurira mu rugo ahaturiye iyo kahwa. Bibonye ndashoberwa, ntiyumviye rwose agatima kagarutse aragira ngo anyurure. Ngo mbure icyo mubwira kugira ngo mushime mpamagara batoya nti ntabwo mureba undi mwana uko agenza. Mwicaye mu nzu aravunika mumurora, arakora mukaryama, agatura uwe muri mu mugono muhuruza. Nyina we yari mu nzu ko yakigunza agahinda kamwisha, arasohoka arareba ati mbese iyi kawa iturutse ahagana he. Ubwo yibazaga biza agira ngo abone uburyo bwo kogeza umwana watwumviye bwangu.
mubwira nti ngaho muhembe, uyu murimo ni munini. Ubwo twihina mu nzu duterura akabindi dushyira mu kirambi, nti ngaho mahero cyo ngwino uyibanze, ni wowe tuyikesha. Ati ndanze kubanza bakuru bakiraho. Nti ntacyo bitwaye iyo ari bo bakubwiye. Ayisoma yitonze, numva yiruhutse, igishika kiratuza, amagambo arakunda tunywa tuganira. Kuva kandi uwo munsi mahera aba umwana uyu wumvira rwose, wakorora ati ndaje. Ntibyashyize kera musabira umukobwa barwubaka neza, babyaranye kabiri, imibanire yabo rubanda bayizi babita amahwane. Iyo agana mu mahanga uba ari imbwa mu zindi aho kwicara nk'ubu gaturane neza n'abatumye abyiruka. Uyu wari umuvugo w'ibyiruka rya Mahero. Niba utarakora subscribe uyikore. Nshimiye nawe wakoze subscribe kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube Germaine Abizeranye, ndabashimiye cyane.